Gakire ni umukobwa wavutse asanga abana na papa we, ariko aza guhura n'ikibazo cy'uko papa we nta kintu yaramumariye kubera ko yari yarahuye n'ihungabana ryo kuba yarapfakaye ubwo nyina wa Gakire yitabaga Imana mubyara, bikaza kurangira yiyahuje amayoga, ari naho havuye ubuzima butandukanye n'ubw'abandi bana bwa Gakire. Byatumye Gakire akura ari umwana wirwanaho ku giti cye. Birumvikana ntago yigeze agira amahirwe yo kwitabira ishuri nk'abandi bana, uretse ko bitakuyeho ko abaho kubera ko yitoje imirimo kuva akiri muto, kuko yabonaga ko agomba kwirwanaho. Amazina yanjye nitwa Jean Vieri, iyi ni inkuru y'urukundo y'uyu mukobwa Gakire ngiye kubagezaho, kubera ko ari inshuti yanjye ndetse akaba yabimpereye n'uburenganzira. Kubera ukuntu Gakire yakuza akunda umurimo kuko ariho yarategeye kubaho kwe, byatumye ashiri ku bwoba, ari naho yaje kujya gutangira gukora amasuku mu mihanda yo mu mujyi wa Kigali. Kwa kundi bahora abantu bahora bari kuhakora amasuku kugira ngo umujyi ukomeze kubukeye, aho niho yibereye n'abandi bakoze agiye kubona abona imodoka iraparitse, ikirahure kirafungu ku musore warimo asohora umutwe aramusuhuza ati mwiriwe sister. Gakire aramusubiza ati mwiriwe boss. Umusore atamubwira ati wimpamagara boss nitwa Cedric, wowe se bakwita nde? Gakire aramusubiza ati nitwa Gakire, mwaba hari umuntu mushaka se ngo mbarangire? Cedric atavuga ati oya nta muntu nshaka, ahubwo nshaka kukuvugisha wowe. Gakire atavuga ati nta kibazo mwambwira. Cedric atavuga ati none se kuri umukobwa mwiza bigaragara ni ukubera iki wahisemo kuza gukora amasuku ku muhanda? Icyo kibazo uwo musore Cedric yabajije Gakire cyahise kimusubiza inyuma mu mateka, amarira mutanga imbere. Cedric agira ikibazo gikomeye cyane, yibaza icyo abantu baratekereza yaba akoze Gakire, naho Gakire we yarameze nk'usonzwe inkota mu mutima yibuka ko atagize ababyeyi. Uhereye kuri mama we wapfuye amubyara akarerwa n'umugore w'umuturanyi wamwonkeje, hamwe n'umwana we bari baravukiye mu gihe kimwe, ndetse na papa we wari warahuye n'ihungabana kubwo kubura umugore we, inzoga zikamugira imbata. Ako kanya Cedric asohoka mu modoka yinginga Gakire ngo yinjire mu modoka bavugane. Gakire yarabyemeye, bageze mu modoka ahita yatsa, ubundi bajya kuri parikingi batangira kuganira. Cedric atavuga ati ndakwinginze niba hari ikintu mvuze kigukomerekeje, ntago nabishakaga rwose, mbabarira ndakwinginze. Gakire atavuga ati wikwirenganya nanjye nahahise habinteye, gusa rakoze kunkiza amenyo y'abasetsi. Ubu abantu bose bari bari kwibaza ikintu mbaye gitoma ndirira mu muhanda, rero ubwo maze kwiyumanganya reka nsubire mu kazi k'abandi batanyirukana. Cedric ahita amubwira ati ndabona uri umukobwa ukomeye kabisa, none se niba atari ibanga ni igiki gitumye urira? Gakire ni umukobwa utaragiraga ibanga, iyo yabaga afunguye umutima yavugaga byose, ariko impamvu yabimuteraga nta yindi iteka kuvuga amateka ye yumvaga bimuruhuye umutima. Uretse ko atari yo mpamvu gusa, ahubwo hari nubwo yafunguraga umutima akavuga ibyamubayeho bitunguranye uwabibwiye agahita amuha nk'amafaranga. Rero Gakire yafatiranye uwo musore kuko abonye ari umukire, amubwira byose akeka ko araza kumugirira impuhwe nubwo atari ko byagenze. Icyakora Cedric yamugiriye impuhwe ariko ntiyamuha amafaranga, ahubwo ibyo amubwiye byose abibika ku mutima, amusezeranya ko agiye kumuba hafi bakaba inshuti ku buryo azajya amuhumuriza. Gakire yarishimye cyane basezeranaho, nyamara itacya icyo atamenye nuko yagumye mu mutima wa Cedric watangiye kujya aza kumureba buri gihe, umunsi ku munsi akamuzanira n'impano nziza bikadutangaza twese, ndetse agakunda no kumusaba ko basohokana mu masaha yo kumugoroba. Kubera ko Gakire nta kindi kintu yabaga afite cyo gukora, bagatemberana bakanasohokana. Cedric nawe nta kintu yarabuze kuko yari umwana wo mu bakire bamuhaga byose, ndetse nawe arimo kwiyubaka ku giti cye. Uko niko Gakire na Cedric baje kwisanga mu rukundo rweruye, rwari urukundo rwiza cyane ku buryo abarubona bose rubatera ishyari, bitewe n'ukuntu Cedric yarabereye Gakire umukunzi, akamubera umubyeyi icyarimwe, mbese amubereye byose. Noneho Gakire nawe bitewe n'ukuntu yubaha, akabazi gushima ndetse akananezezwa na dukeya. Kubera ko atagize amahirwe yo kubona byinshi kuva akiri muto, byatumaga bimurenga akumva wagira ngo ari muri paradizo.
Buri gihe Cedric yahoraga yinginga Gakire ngo amujyane iwabo ajye kumwereka ababyeyi be ubundi anave mu gukora amasuku mu muhanda. Gakire akamusubiza ko hakiri igihe kandi yaba ari gukoraho mu muhanda nta kibazo. Ariko Gakire we yakomeje gukora mu muhanda ari kugira ngo asuzume niba Cedric azakomeza kumukunda ari umukozi w'amasuku mu muhanda. Na Cedric nawe ntiyatezuka mu gukunda Gakire. Ubwo bari bamaranye umwaka n'igice bakundana, umunsi umwe Gakire na Cedric barasohokanye bararyamana. Nyuma y'igihe gito noneho Cedric aza kwinginga Gakire ngo bajyane iwabo arabyemera. Iwabo wa Cedric ni mu bakire cyane bagezeyo bamwakirana ababyeyi be ndetse n'abavandimwe. Mu gihe bari ku meza Cedric ahita avuga ati papa mama uyu ni wa mukobwa nababwiraga dukundana kandi niwe nifuza kuzabana nawe. Papa we ahita avuga ati ni byiza cyane hanyuma se mukobwa ubusanzwe ukora iki. Gakire aramusubiza ati nkora amasuku mu mugi. Bose baratangaye maze bareba Cedric bibaza niba koko ibyo bumvise ari ukuri kubera ko ntago ari byo bamwifurizaga ndetse ntibanabihisha. Mama we ahita avuga ati ngukora mu mugi, none se Cedric ushaka kuzabana n'umuntu ukora amasuku mu mugi? Ngaho tubwire mukobwa byibuze se wize amashuri angahe. Aho kugira icyo asubiza ahubwo Gakire yararize, ubundi abiseguraho ababwira ko afite gahunda yo kujya gukora. Ariko siyo yari ko siko byari bimeze, ahubwo yumvaga atakomeza kuba ari kumwe n'abantu bashaka kumuzanira hahise. Yahise asohoka Cedric aramukurikira atangira kumusaba imbabazi kubera ababyeyi be, amubwira ko araza kubasobanurira kuko ibye byose we yari abizi. Gakire yatashye ababaye ariko yizerera mu rukundo akundana na Cedric. Cedric nawe atashye ageze mu rugo batangira kumubaza ibyo ari byo. Papa we aturi muzima, ubu twarakureze tukurihira amashuri kugira ngo uzashakane n'umukozi w'amasuku mu mugi? Ikimenya bose aho uzajya utambuka bakavuga ngo dore wa mugabo washatse umukozi w'amasuku mu mugi. Cedric ati vati ubundi si icyo yaba akora cyose cyangwa icyo yaba ari cyo kimaze iki mu rukundo. Mama we ati vati none se mwana we ubu koko wabuze umukobwa mwiza mubo mwiganye cyangwa muziranye? Cedric ati vati papa mama buri mukobwa wese agira imico ye, abo twiganye wasanga wenda barize kaminuza ariko badafite ibyo nifuza kuri bo nta kinyabupfura cyangwa se ibindi. Rero kandi mu rukundo ntago bahatiriza kuko Gakire niwe nakunze nawe arankunda, ibyo rero ntago byahindura kandi ndashaka kubana nawe. Papa we ahita amusubiza ati hanyuma se uriya mukobwa yaguhaye ibiki ku buryo gahunda zose wari ufite zigiye gupfa maze ugashakana nawe? Ubundi umuntu ujya kuba imbwa mubona kare, ntuzavuge ko ntigeze nkuburira, rekana nigendere. Mama wa Cedric n'abavandimwe be basigaye bamwigisha uburyo ashobora kuva kuri Gakire agashaka undi mukobwa utazamusebye, ndetse kuva uwo munsi nibyo bahoraga bamwigisha. Ariko kuri Gakire we yahoraga babaye cyane yibaza icyo yacumuye ku Mana yamuhitiyemo ubuzima bwo kuba igicibwa muri rubanda, aho ageze ntibamwakire kandi yaravutse nk'abandi bana. Nyuma y'ukwezi kumwe Gakire yamenye ko atwite ahita asaba Cedric ko bahura bakaganira. Mu guhurira aho basanzwe bahurira amubwira ko atwite, bitunguranye Cedric amubwira ko inda yikuramo. Gakire ahita avuga ati ngo ntago nakwizera ko ibyo ari wowe uri kubimbwira Cedric. Cedric ahita avuga ati nta yandi mahitamo dufite muri iki gihe, urabona papa na mama ntago bari bakwemera kandi nanjye hari gahunda nyinshi mfite mbere yo gushaka umugore, ubwo se urumva byagenda gute uramutse utayikuyemo? Gakire ahita avuga ati Cedric ubu koko ni wowe wabwiraga ko unkunda, none se rwa rukundo rwagiye he ku buryo ushobora kumbwira gukora ikintu nk'icyo ngicyo? Cedric ahita avuga ati rega witinya kubivuga ni ugukuramo inda. Gakire ati vati ubwo se ubwo urumva wowe nta pfunwe biguteye? Cedric aramusubiza tumva rero nkubwire mukunzi wanjye, ubu ngubu nta mahitamo dufite kandi urabizi ndagukunda, ariko uramutse ukuyemo iyo nda byaba byiza maze nkabanza kwisuganya ku buryo noneho tuzapanga kubyara dufite gahunda yo kurera. Ariko nuramo kuyigumanye rwose wumve ko nta kintu nzagufasha kandi ubitekerezeho neza. Gakire yabaye nkuguye mu manga nini cyane kubera ko icyizere cyose yari yarahaye Cedric
cyabaye nk'umunyu uguyemo amazi urayonga wose. Nawe amarira niyo yamutanze imbere kwa kundi atazi kwitangira kubera uburibwe bw'ubuzima yanyuzemo. Noneho kuri iyo nshuro nta nubwo yari afite uwaririra, kuko Cedric wamubwiraga ko akuramo iyo nda yahise amusiga ntiyari kugumana nawe akiyitwite. Gakire yatashye mu rugo ababaye cyane, narwo rutarimo amahoro kuko papa we yatahaga yasinze amutonganya ngo niwe watumye umugore we yitaba Imana. Muri make Gakire yari yarabaye imbohe y'amateka y'ubuzima bwe, kandi nta ruhare na rumwe yabigizemo. Kuva uwo munsi Cedric yahamagaraga Gakire amubaza n'ibinda yarayikuyemo. Gakire akamubwira ko atabona imbaraga zikora ibyo bintu. Biza kugera ubwo Cedric amubwira ko batazongera guhura atarakuramo iyo nda ngo yongere abe umukobwa usanzwe. Nibwo Gakire byaje kumucanga aza kunyegera nk'umuntu w'inshuti ye magara twakoranaga mu muhanda, maze arambwira atumva rero nkubwire Janvier mwana wa mama, bwa mbere na mbere ndakwinginze umpe imbabazi kubera ko ntago nigeze nkubwira ibyo amazemo iminsi. Mpitamubaza nti hari ibintu mazemo iminsi se bitari uguhugira mu rukundo rwawe na wa musore w'umukire Cedric? Gakire namaze kumubwira gutya araturika ararira. Mbonye bikomeye menya ko hashobora kuba hari ikibazo gikomeye cyabaye. Nibwo namwihereranye mubaza ibintu uko bimeze, nawe ambwira byose. Ariko njye wari umuzi wese akimara kubimbwira numvise umutima wanjye usa nkaho ucitsemo kabiri, maze ndakarira cyane urunuka Cedric. Gusa Gakire muhumuriza amubwira nti umva rero mwana wa mama nkubwire inama Cedric ari kukubwira uretse no kuba ari ubwicanyi, ariko nawe ushobora kuhasiga ubuzima cyangwa se ugasanga uriyangirije ku buryo utazongera kubyara. Icyiza ni uko wareka uwo mwana, maze Cedric niba agukunda koko azaza kukureba agusaba imbabazi. Gakire ahita ansubiza ati n'ubundi Janvier ntago naje kukureba ngo nkugishe inama yo gukuramo inda, kuko ibyo sinabikora. Ahubwo nuko nari nabuze ubuhungiro ndi kumva isi yabaye akadomo nabuze aho nkwirwa. Mpita mvuga nti humura ndi kumwe nawe mwana wa mama, ntago nzaguterera ndi hafi yawe. Kubera ukuntu nagiriye umujinya Cedric, Gakire yandangiye iwabo njya kumureba. Ngezeyo mubaza impamvu ari gushengura umutima wa Gakire. Cedric ahita ambwira atumva rero nkubwire muvandimwe, ngize n'Imana ndakubonye uri inshuti ya Gakire. Nkubwije ukuri nanjye ndi mu bihe bitanyoroheye. Ubu tuvugana papa yaragiye kunshingira business, ariko yakaningo nta kintu yamarira ndamutse nkundana n'umukobwa ukora amasuku. Rero ibaze noneho amenye ko nanamuteye n'inda, ari nayo mpamvu nabwiraga Gakire ngo inda yikuremo mbanze niyubake ubundi tuzatangira ubuzima bushya. Ndamusubiza nti ibaze ariko umuntu w'umusore nkawe ibintu urimo kuvuga. Uzi ko ibintu urimo kuvuga ari ubuzima bw'abantu babiri urimo kuvuga? Ubundi si wanyu wababwiye ko utagikundana nawe, ariko mugakundana mu ibanga? Niba umukunda koko hari icyo byagutwara? Cedric atavata ariko se Janvier kuzi ko ukuri kutajya kwihishira, byanga byakunda byazageraho bikamenyekana cyane cyane igihe yazaba afite n'umwana. Noneho nahita mba n'igicibwa mu muryango. Rero ahubwo reka nkubwire ikintu mfasha nk'umuntu w'inshuti ya Gakire, kandi nanjye ubwo uri inshuti yanjye. Ndamusubiza nti mbwira ndakumva. Cedric atavata fasha umbwirire Gakire akure miriya nda, ubundi dukomeze gukundana mu ibanga ku buryo nimara kwiyubaka ntagikeneye ubufasha bwa papa wanjye nzahita mbishyira ku mugaragaro, ubundi tukabana nta nkomyi. Cedric yamaze kumbwira gutyo numva umujinya uranyishe, kubera ko buri kintu cyose cyashenguraga umutima wa Gakire numvaga nanjye kimbabaje. Hari habuze gato ngo mfate ibuye hasi ndimukubite mu gahanga, nuko amarangamutima yantangiriye nkaza gusanga ahubwo ndimo kurira. Ari nabwo natangiye kwibaza niba ubugambanyi Cedric akoreye Gakire bundijije ubwo we ameze gute mu mutima. Nuko ndaterura ndavuga nti Cedric mbere na mbere ndagira ngo nkubwire kuri ikigoryi. Kuva navuka nta n'ikindi kigoryi nigeze mbona, ariko hari ikintu kimwe ngiye kukwizeza kandi iteka uzahora wifuza ko iki gihe gisubira inyuma. Uzanibuka ko nabikubwiye. Amarira urimo gutera Gakire n'umubabaro ugiye kumutera bizarangira umukeneye we atakigushaka. Cedric atavate ndabizi Gakire arankunda kandi azihangana ku buryo nzongera gusubiza ibintu ku murongo ngasanga akinkunda. Ahubwo ikintu kiza ngiye gukora kuva uyu munsi nta nubwo nzigera nongera kumwiyereka,
ngiye kugenda mbure burundu mbe mpugiye muri ibyo bikorwa haba imyaka 10 cyangwa 15 cyangwa 20 nzagaruka nsanga kinkunda ariko niburi inshuti ye magara umubwira kure miyonda ndamusubiza nti cyakora reka nkubwire Cedric imana yonyine nako niyiza kwihera igihembo kuri ibi bintu koreye gakire ako kanya gahinda karanyeguye kamvana aho ngaho ngenda ntazi uburyo ndahinguka imbere ya gakire mugezeho mbora nicyo mubwira ariko ahubwa amarira niyo yari yantanze imbere akibaza icyo nabaye byabaye ngombwa ko nceca kasingira icyo mubwira ubuzima bukomeza gutyo gakire nawe agahora ategereje ko Cedric azamuhamagara ariko araheba kugeza ubwo atangira kumushakisha ariko araheba aho niho nange namenye ko Cedric bya bindi yambwiye byo kuburirwa irengero yabishyize mu bikorwa koko bavandimwe muzumviye inkuru ya gakire niba mwarigeze mwumva ikintu bita umubabaro njyewe narabubonye n'amaso yanjye bwite nubwo atari njyewe wari uri kunyuraho kuva uwo munsi gakire yarashengutse umutima arababara birenze urugero ubuzima bwo gutwita ari wenyine noneho ikibazo cyabaye ubwo yatangiye kunanirwa akazi ndetse inda ye iba nini cyane ku buryo abantu bamubonaga bagira ngo atwite inda y'amezi 7 kandi ifite 2 gusa hashize ukwezi kwa gatatu nibwo yaje kujya kwa muganga bamubwira ko atwite abana 2 icyarimwe wenda ikintu ntababwiye nuko gakire yahoraga avuga ko nabyara umwana azaba yishumbushije birumvikana abana b'impfubyi akenshi bakunda gutekereza ko nibabyara aribwo bazabona ikintu kibaha ibyishimo kurusha ibindi ariko umunsi gakire amenya ko atwite impanga yarababaye anishimira icyarimwe ikintu cyamuhaga ibyishimo nuko yaragiye kuzabona ibyishimo kubera urubyaro ariko agashengurwa nuko ku kazi kari kumunanira ndetse umwanzuro ari ukukovaho kuruka kwa buri kanya ibyo byose kandi bigaherekezwa nuko agomba kwitunga nta muntu wo kumugurira utubuto cyangwa se ngo namugurira ibyo kurya nubwo atarakibishoboye nanjye aho narindi nasabaga Imana ngo izamfashe cya Cedric Imana izacyahuranye umutima ku buryo gakira atazongera kukibonaho na rimwe mu buzima bwe amezi 9 aza kugera gakire nta n'umwenda aragura ngo byibura zawujyane kwa muganga w'umwana niyo ngeze hano mbura uko mbivuga kuko mbona nta muntu wababaye kuri iyi si nka gakire mbese baze nawe gutwita uri wenyine uri nyakamwe gusa Imana yaradufashije akantu kabonetse tukajya tukakusanyiriza hamwe kubera ko gakire njyewe namufataga nk'intwari ku kuba yaranze gukuramo inda ye ngo ni ukugira ngo azakomeza akundane na Cedric ibindi bibazo byaje kuba nuko gakire yabyaye bamubaza ndetse umwana umwe agera n'ikibazo cy'umubiri ku buryo yameze amezi 2 ari mu byuma namwe murabyumva niyo wagira inshuti zingana gute ntago zagufasha ngo zibure kurambirwa cyane iyo zigufasha buri kantu kose kuva hasi kugera hejuru kandi ahanini nazo zitifashije dore ko abantu twese twakoraga amasuku mu muhanda n'ubundi birumvikana nuko nta bushobozi bukomeye twabaga dufite icyakora gakire ni umukobwa ukomeye cyane yari ijajaye imyaka 2 irashira avuga ko agomba gutangira gushaka akazi nanone dore ko kampani twakoreraga yari yaramwirukanye niho yagiye gusaba akazi ko gukora amasuku muri resitora iki gice cy'iyi nkuru ngezeho mbabwira nicyo gice gikuru cyatumye gakire ansaba ko nyimuvugira kuko we yatewe ipfunwe no kuba yayivuga yari afite abana 2 umuhungu n'umukobwa bari bakeneye kubaho bakabona ibyo kurya bakabona imyenda ndetse bakanajya no kwiga nta kuntu amafaranga 20,000 bamuhaga gukora isuku muri resitora byari gukora ibyo byose nibwo umunsi wa mbere yaguye mu mutego wo kuryamana n'umugabo amuha amafaranga menshi gakira abonye bimeze gutyo nibwo yabonye nta yandi mahitamo afite aribwira ati ntago nize nta muntu mfite wo kumfasha kandi abantu bamfashije kuva mvuye mu kazi kugeza ubwo abana banjye bafite imyaka 3 ngomba kubishyura nta kindi kintu ngomba gukora mano mbabarire gakire yatangiye kujya yakira abagabo ariko akabikingaho gukora amasuku muri resitora icyakora nta muntu n'umwe wigeze amenya ibyo akora ahubwo twajyaga dutungurwa n'ukuntu arimo kuzamuka mu bukungu kuturusha kandi twese dukora akazi kamwe yewe no mu muhanda baduhemba menshi kumurusha ariko akatubwira ko ari abagira neza yatekerereje ubuzima bwe bakamufasha
nubwo byari bimeze gutya ariko Gakire ubuzima bwose yarabayemo yabushinjaga Cedric agakunda kwicara akambwira ati Janvier nubwo nakwicara ngakora ibikorwa bigayitse ubu koko ubuzima bubi bwose nanyuzemo ntago ari Cedric wabunteye none se nari gukura menda none se nari kubigenza gute ubu siyo nyikuramo ngapfa nk'urugo mama yapfuye imana ntago yari kubimpanira buriya ni nayo mpamvu ntajya nicuza niyo nakora nabi ndamusubiza nti humura Gakire ikiza nuko nta bibi ukora kandi abatera nkunga bawe bakaba bagufasha ukabaho neza dore ko Gakuru na Gatoto bagiye kuzavamo umugabo n'umugore beza kandi byanga byakunda nibamenye umutima ukomeye wawe bazagukunda cyane kurushaho Gakire ati nubundi cyangombwa nuko bankunda birampagisha nzakora buri kintu cyose kiba hano ku isi kugeza igihe abana banjye bazakurira nkajya mbabona ari abantu bifashije kandi nzababera nyina na se kuko aho kugira ngo bagire umubyeyi nka Cedric n'ubundi ntaho byaba bitandukaniye no kuba mfite papa ariko wabaringa ndamusubiza nti humura mushuti kandi natwe tuzakomeza kukuba hafi Gakire ahita avata icyakora nshatse kubashimira ntago nabona uko mbashimira ariko Imana yonyine izabanshimirira ndabizi cyangwa se abana banjye bazabashimire Iminsi yakomeje kwicuma ubuzima bwa Gakire nubwo bwadutunguraga ariko twari twarabimenyereye yewe na Cedric nta muntu wari ukimutekereza dore ko Gakire yigereranyaga n'abandi bakobwa bose babyaye bakihakanwa rero nubwo Cedric yamwangirije ubuzima ariko yari yaratuje iminsi yakomeje kwicuma amezi aragenda ndetse n'imyaka iricuma ubwo Gakuru na Gatoto bari bamaze kugira imyaka 9 nibwo Gakire yanyicaje ambwiza ukuri ko yakoze akazi ko kuryamana n'abagabo kugira ngo abana be babashe kugera aho bageze ubu ngubu narababaye bitavugwa ngereranije n'ukuntu ibyo bintu nabyangaguru nuka nkaba nanjye ntarabona umugabo kubera ko bose bakunda kuza kuryamana n'abakobwa ari byo babashakaho gusa noneho numva umujinya nagiriye Cedric mu myaka yashize uriyongereye cyane kuburyo natangiye gufata amasengesho yo gusaba Imana ngo inyereke niba yarakubiswe n'inkuba koko nk'uko nabimusabiye ariko aho kugira ngo Imana insubize inyereke byo nari nayisabye ahubwo Cedric yongeye kugaragara mu maso ya Gakire noneho aje kumusonga umunsi umwe Gakire yarari gukora amasuku muri restaurant bisanzwe bosi we aza kumureba aramubwira ati hariya mu cyumba harimo umukiriya ugiye kugenda umubyinire Gakire atariko njye ntago mbyinira abakiriya ahubwo njye nkora amasuku bosi we ati va turakora ibyo ngutegeka cyangwa se uhitemo gusezera ku kazi Bosi we yamaze kumubwira gutyo ahita agenda Gakire asigara yibaza impamvu ubundi aho haza umukiriya bwa mbere kuva yahakora ashaka ko bamubyinira amatsiko amujyana muri cya cyumba ageze amatungurwa no gukubitana amaso na Cedric umutima wahise umusimbuka ahita ahindukira ngo agende Cedric amufata akaboko ati Gakire mbabariro mpakanya tuvugane Gakire ati njye ntago bari bampamagariye kuvugana n'umukiriya ahubwo bari bampamagariye kumubyinira reka nkora akazi kanjye rero Ako kanya Gakire yatangiye kubyina bya bindi by'amabura kindi ngo akora akazi ke ariko nanone agira ngo yiyereke Cedric maze aramubwira ati nta cyahindutse n'ubundi ndacyari wa wundi uko nari meze ni nakomeze kandi ibi binanyuzemo ntago byanyangirije ubuzima bwanjye ahubwo byarankomeje kugira ngo mbe ndi uwo ndi we nona Cedric atavate ngaho byibora mbabarurireke kubyina nyumve Bosi wawe namutumye kwa kuzana kugira ngo tuganire kuko maze igihe kinini narakubuze nkaba nari maze kumenya kukora hano uyu munsi nkaza kukureba Gakire ahita vate warambuze biragaragara ndizera ko ubukire bwawe wamaze kubugeraho sicyo washakaga se ahubwo ndibaza nti umuntu w'umukire nkawe ni igiki yaza kureba ku mukobwa w'umunyabibazo ukora amasuku muri restora Cedric ahita amusubiza ati Gakire ndakwinginze mbabarira ariko ubyumve naragukundaga cyane kandi na nubu ndacyagukunda uretse ko nta nubwo nigeze mpagarika kugukunda na rimwe Gakire ahita vata ariko ndi umukobwa utarize kandi ukora amasuku ni ukubera iki se utakunda umukobwa mwiza mwiganye cyangwa uwo muziranye utazagusebye ku buryo utazajya utambuka bakavuga ngo dore wa mugabo washatse umugore w'umukozi w'amasuku mu mujyi ako kanya Gakire yamaze kuvuga gutyo ahita yishikuza Cedric aragenda Cedric asigara aho ngaho ari kwibaza ikintu yakora naho Gakire we yari yahise atahajya mu rugo ageze mu nzu aho yarasigaye aba
ahagarara mu nguni yo mu nzu ye maze atangira kwibaza ati se mana ni ukubera icyo ushaka kunkorera ibintu nk'ibi ngibi koko ko Cedric nari naramwibagiwe ni ukubera icyo wongeye kumugarura imbere y'amaso yanjye mu gihe Gakire yari arimo kwibaza ibyo byose yagiye kumva yumva barakomanze ku rugi ahanagura amarira maze ajya gufungura ariko agifungura atungurwa no gusanga ari Cedric wamukurikiye ako kanya ahita ninjira amubwira ati Gakire ndakwinginze mbabarira unyumve Gakire w'umutima watangiye kumuganiriza byinshi ariko yivugisha mu mutwe ati se koko mana ubu ndabigenza gute kandi wasanga azi ko inda nayikuyemo ubuse ndahera hehe mubwira ko inda ntigeze nyikuramo Cedric atava ati mfasha unyumve gato ya Gakire ndakwinginze mu by'ukuri nagukoreye amakosa akomeye cyane kandi nanjye ndayicuza igihe cyose ariko nanone naje kwitekerezaho nyuma nsanga ibyo nakoze ari amakosa nibwo natangiye kugushakisha ariko ndakubura kubera ko ntago wari ukibi wanyu nari nzi ko nzakubona vuba maze nkagusaba imbabazi z'ibyo nagukoreye ariko kugushaka nkakubura byatumye ntakosora amakosa yose nagukoreye ndakwinginze nta muntu n'umwe wigeze ushira nta munota n'umwe wigeze ushira ntari kugushaka rimwe naribwiraga nti ndi ikigwari kuko nta mugabo nyamugabo wasaba umugore wo gukoramo inda no gukundana nawe mwibanga ngo ababyeyi be batabimenye Gakire ahita amusubiza ati nuko rero nyine ibyo byararangiye ariko Cedric iriya myaka yose nayimaze ndimo gutoragura buri gace kanjye kose ngashyira hamwe na kandi ngo nikusanye niyubake mbondiwe muri aka kanya none urongeye uragarutse kunsenya nanone aribwo nari ndimo gutora intege zo kumva ko byibura ubunaruhuka ako kanya Gakire kimara kuvuga gutyo mu cyumba abana bari baryamyemo umwe yahise asohoka hamagara avuga ati se mama wabaye iki kurimo kwivugisha ako kanya umwana wari ubyutse kimara kuvuga gutyo nibwo yakubitanye amaso na papa we Cedric nawe amukubita amaso abona ameze nk'urimo kwireba mu ndorerwamo noneho no kunyeganyega biramugora atangira gutunga wa mwana urutoki ashaka kugira icyo avuga ariko bikanga mu gihe gikomeje gutungurwa aho bwabona n'undi mwana avuyeyo Gakire kibibona hita avuga ati mumbabarire mwe mugiye mu cyumba mperekeza uyu mukitsi ndaje mbarebe ibyo Gakire yabivuze arimo gufungura umuryango usohoka hanze yereka Cedric inzira igenda Cedric we byari byamurenza agendesha ikinyuma nyuma yibaza nibi byabonye ari ukuri bageze hanze Cedric ahita avuga ati utambwira ko bari yari abana banjye Gakire ahita amusubiza ati oya utazigera na rimwe ubirota nta mwana wawe urimo bariya bose ni abana banjye kandi ndifuza ko uramutse umfashije wava hano ukagenda ubutazigera uhagaruka na rimwe Gakire yamaze kumubwira gutya ahita agaruka mu nzu afunga umuryango ibitekerezo byari byinshi kuri we gusa ku munsi ukurikiyeho ubwo Gakire yavaga ku kazi mu masaha y'umugoroba yatunguwe no kugera mu rugo agasanga abana be bahuje urugwiro na Cedric bari guseka mbese bamwishimiye cyane arahagarara atangira kwivugisha mu mutima ati nyagasani koko ibi bibazo ndimo ndabyifatamo gute nta kintu nakora ngo abana banjye bajye kureya papa wabo kandi njyewe yarampemukiye ku buryo ntashobora kongera kumwizera mu gihe yari ari kwibwira ibyo ngibyo abana baramubonye baza bamusanga Gakure ahita amubwira ati mama uyu mugabo ni umwana mwiza yaje kutureba ku ishuri anatugurira ibintu byiza twamukunze Gatoto ati ahubwo twamubajije niba yajya aba hano atubwira ko nitukubaza ukabyemera azajya yibanira natwe Gakire ahita basubiza ati ntago byashoboka ko yaba hano ngaho mugende mu cyumba ndaje mbavugisha ako kanya abana bamaze kugenda Gakire yegera Cedric n'umujinya mwinshi atariko Cedric ubundi uranshakaho iki Cedric ahita avati Gakire ndabizi nakoze amakosa akomeye cyane ariko se mu gihe cyo kwicuza nta nubwo mfite uburenganzira bwo kuba nategwa amatwi ntekereza ko ubwo burenganzira mbufite ari nayo mpamvu ntazigera na rimwe ntezuka kugusaba imbabazi kandi kuri ubu ngubu ubwo nakubonye ntago nzagira ikintu na kimwe nitaho nibyo nagezeho byose nabonye ko nta kintu bimaze mu gihe umutima uncira urubanza kubera amakosa nakoze rwose nongere mbikubwire mbabarira nagusabye imbabazi ariko kuva ubu nkubwije ukuri ntago nifuza kujya kure y'abana banjye nawe kuva uwo munsi Cedric yabaye kakandi kiziritse ku muhoro birangira kawuciye uko Gakire yashakaga kumuhungira kure niko umubano we n'abana be wakomezaga kwiyongera
ndetse yewe mu byo bakeneye mu rugo Cedric atangira kubahuhira mu ngata ariko yumvaga ibyo akora arimo kwikorera ndetse ari inshingano Gakire yaje kubona ukuntu abana banezerewe no kuba bari kumwe na Cedric batazi ko ari se ubabyara abona ko arimo kuruhira ubusa ku munsi w'isabukuru yabo ubwo bari kwishimana nibwo Gakire yabasabye kumutega amatwi maze aravuga ati bana banjye murabizi ko mbakunda cyane birenze urugero kuri uyu munsi nifuje kubaha impano iruta izindi zose Gakuru ateva ati oh ni byiza mama ariko nawe ujye ugabanya kurira twarabihaza Gatoto ateva ati horerera ata mama cya Gakuru wagira ngo nta maranga mutima kigira ahubwo tubwira iyo mpano ushaka kuduha Gakire ateva ati mpano nshaka kubaho uyu munsi no kubabwira ko Cedric ari papa wanyu Gatoto ati byanya byose Gakire ati yego byanya byo Gakuru ati ubwo rero nawe reka tumwambike ingofero ya birthday kuko uyu ni umuntu w'imena Cedric byaramurenze kuko ikintu cyari ikimenyetso cy'imbabazi ahawe na Gakire mu myaka yose yari yaramuhemukiye natwe abari baje mu isabukuru cyane cyane ngewe naje kubitekerezaho nsanga nta kindi kintu Gakire yagakwiye gukora ari nabwo nasabye Imana ko yambabarira kubwo nari narayisabye ko yakubitisha Cedric inkuba ikamwahuranya umutima Nge na Gakire twasohotse hanze ambwira ko yafashe uwo mwanzuro bitewe n'ukuntu Cedric yazanye umutima umenetse ikirenze ibyo akaba amaze amezi arindwi arimo kumuhuhira mu ngata ku buryo taragikeneye kuba yajya kuryamana n'umugabo ngo abone amafaranga bityo akaba yafashe umwanzuro wo kubana na Cedric kubw'ahazaza h'abana babo uko niko baje kubana buba ku muryango gusa nubwo mbagejejeho iyi nkuru reka mbabwire ko amazina twakoresheje ataraya nyayo kuko batashakaga ko abantu babamenya nyirizina kuri ubu ngubu aba bose bamaze imyaka ibiri bongeye gusubirana aho abana bafite imyaka 11 ndetse umugore twitiriye Gakire akaba twita inda ya kabiri hari ubwo wagera muri iki kibazo kimeze gutya cyangwa se umuntu wawe akakigeramo ariko se na mahirwa ngahe ahari ku buryo umuntu nka Cedric ushobora kumuhimba baze nyuma y'ibyo yaba yarakoze duhi igitekerezo muri comment box utubwire niba yarakwiriye kubabarirwa cyangwa se ntambabazi yarakwiriye ukande no kwibuto ya like niba kuri iyi nkuru wayikunze ndetse yewe niba utarakanda kuri subscribe ukandeho kugira ngo inkuru z'urukundo tubagezaho ujyeho ruzakira buruko tuzishyizeho Imana ibaho umugisha ariko igitekerezo cyawe muri comment benshi baragikeneye ngo hamenyekane amahirwe y'imbabazi zatangwa mu gihe umuntu yakoze nk'ibyo Cedric yakoreye Gakire